Ntivuani mukomeje gukurikira mwahisemo neza guhitamo kubana natwe ni umwanya tubagezaho amakuru agezweho ku buryo burambuye mbere yuko tuyabaramburira ariko araza kugaruka kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira hari abaturage biganjemo abakora mu bikorwa by'ubuhinzi bo mu mirenge ya Sake ndetse na Jarama ho mu karere ka Ngoma bavuga ko bagowe no kuba igiciro cyo kwambuka mu bwato mu kiyaga cya Sake cyari kubye kabiri kuko ngo byakomye mu nkokora ubuhahirane bitumwa bamwe batagishobora kujya guhahira hakurya y'ikiyaga naho mu murenge wa Remera ho mu karere ka Musanze hari abakobwa babiri bava indimwe bashinja umubyeyi na basaza babo kubasenyeraho inzu babagamo babaziza ko ngo babyariye iwabo bityo ko ngo bagomba gusanga abagabo babateye izo nda naho mu murenge wa Gahanga ho mu karere ka Kicukiro hari umubyeyi usaba ubufasha bwo kwita ku bana bane afite barimo babiri bavukanye ubumuga bw'uruhu byanatumye ngo anaba igicibwa mu muryango n'umugabo akamuta hanze y'u Rwanda aho ubuyobozi bwa Iran bwatangaje ko buzahurira Ismail Haniyeh wari umuyobozi mukuru w'umutwe wa Hamas wishwe n'ingabo za Israel abantu bakugira ko hari byidashoboye nagira ngo ngubyire ko byose birashoboka iyo wumvise kakajwe kakubwira kati irekure alo ntarenge ya baba inka zarenge pe ndo hari abakeka ko kuba bari kure business zihagarara irahebeba urifuza kuruhuka uguwe neza hamwe n'abawe irekure Ha! Ngo bagutera isoni? Ahubwo gahunda za ufite uyu munsi ni zihe? Irekure! Na bando zose za MTN kuri 4G. Kanda subscribe. Duri online. Ikaze nanone nge tujye kubana muri aya makuru ndi pisa gahozo. Amakuru ya none tuyahereye mu ntara y'Amajyepfo. Hari abagabo bo mu murenge wa Gishubi mu karere ka Gisagara bavuga ko ngo icyaje cyitwa uburinganire ku bagore bamwe ibyabaye ahubwo inzira yo kwigaranzura abagabo ubu ngo bakaba aribo basigaye babahohotera. Icyakora bamwe mu bagore bo bakavuga ko ngo aho ibyo bigaragara ari mu ngo zisanzwemo amakimbirane n'ubundi Hirwa Benjamin arabitugezaho. Ni bamwe mu bagabo bo mu murenge wa Gishubi mu karere ka Gisagara bavuga ko ku bagore bamwe na bamwe ihame ry'uburinganire ryumvikanye nabi bakarifata nko kwigaranzura abagabo kuri ubu bikabisa nk'aho hari abagabo bambuye ijambo mu ngo zabo hakaba hari n'abageraho gukubitwa n'abagore babo hari umugabo witwa Bari Rwanda umugore akubise saa 3 n'igice cyavuze saa 4 amumena umutwe ajya no kwa muganga hari ahirya uwo nubonetse none ahangaha ariko hari n'abandi bagiye bahotirwa batandukanye aka kanya kanona nta mugore wafa kuvugirwamo ntiwamubwira ngo mesera kenda imesere nawe ufite amaboko icyo nicyo twapfuye cyambere abagore bahawe ijambo bahawe intebe aho kujya ngo bayicare huko bayihagararaho icyo kintu kigatuma wa mugabo mu rugo nta gaciro gira wabwira umugore uti nyamara durakenda kajye ntikameshe imesera ejo nzajya hanaho ngo nta maboko ufite hagitajya ngo nta maboko ufite icyakora ku rundi ruhande bamwe mu bagore bakavuga ko aho bimeze bityo n'ubundi akenshi usanga nabo bagabo bataka guhohoterwa ari nabo banyira bayaza n'abayo makimbirane kuko ngo umugabo witwaye neza mu rugo rwe ntaho umugore yahera musuzugura nta mugore wakwambura agaciro umugabo mwagendanye neza urumva umugabo ni imyugariro y'urugo umugore ni mutima w'urugo urumva umugabo mwagiye inama mukabana mukamererwa neza nta kuntu rwose wakwambura umugabo wagaciro ubwo rero ikintu kiri kwica urugo muri iki gihe ni uburere bukeya mu rugo n'amakimbirane niyo ahaguruka kuko ajya nimba ngiye gushaka wa mugabo yarabyirukiye ku iseta urumva se kazafasha iki nta kintu azafasha n'igitenge kiza nzakigurira n'isuka nyigurire urumva kugira ngo urugo rutera imbere ari jyewe uruteje imbere ubwo rero ibyo ngibyo hari igihe bishobora jyewe hari n'undi utabishobora ti jyewe nigurira igitenge nigurira isuka
imbwa yirukiye ku kabari buri gitondo buri kigoroba gusa ku ruhande rw'abagabo nabo badakana ko bishoboka ko kuko amakimbirane y'umungu ashobora guturuka ku mpande zombi bakanenga ko hari ubwo niyo ari umugabo hohote usanga icyo kibazo kidahabwa uburemere n'inzego z'ubuyobozi ngo ari na kimwe mu bituma n'abagabo bahura n'ihohoterwa batirirwa barigaragaza kurega umugore gutsinda nicyo kibazo kiriho uyu munsi wa none umugabo ureza umugore bamuhindura umusazi babona ko umugabo ariwe mubi nta muntu urega umugore ngo amutsinde muri iki gihe cya none nawe ubura mu nyamakuru ariko ntabwo wari umugore ngo umutsinde niyo waba uri minisitiri niyo waba uri iki ntabwo umugore wawe wamutsinde iyo umuteye ingingo ikamufata ahita akubita amarira hasi mu rukiko ituhinduka ikigoryi urumva ibyo turabizi n'ibintu twarwanye nabyo kuva kera kugeza na n'ubu ku ruhande rw'ubuyobozi bw'umurenge wa Gishuba aba baturage batuyemo bavuga ko nini cyari ikibazo gishingiye ku myumvire y'abagabo bamwe na bamwe batabangukiwe no kwakirwa ihame ry'uburinganire gusa ngo n'intambwe imaze guterwa ikaba atari nto nk'uko bwana Tuyishimiye Ubadi uyobora uyu murenge abigarukaho wenda nuko n'abagabo rimwe na rimwe kumenyera kuba wenda aribo batware byabanje kugorana bemera impinduka vuba wenda bitewe n'aho dutura mu buryo bw'igituranyi abumva ari abatware cyane bagenda bihinduka uko iminsi iza ariko ntabwo ari ikibazo gikomeye ahubwo ni intambwe iteye turayihangarira niburaho niyo bigiye n'abagabo barabyumva mbere babonaho byaranagoranaga izageraho byumvikane inzego zifite mu nshingano guteza imbere ihame ry'uburinganire n'izishinzwe kurwanya ihohoterwa zikunze kumvikana zishishikariza abagabo nabo kudaceceka ihohoterwa ribakorerwa gusa benshi mu bagabo bakavuga ko uretse n'akantu ko kwihagararaho gasa n'agakomoka mu muco nyarwanda ko amarira y'umugabo atemba ajya mu nda ngo hakaba n'abacibwa intege n'uko hari n'abagerageza kurigaragaza bakabona ridahabwa agaciro nk'ako rihabwa ari umugore ryakorewe Hirwa Benjamin TV1 mu murenge wa Gishubi mu karere ka Gisagara arakoze cyane Hirwa mu majyaruguru y'u Rwanda ho mu murenge wa Remera ho mu karere ka Musanze hari abakobwa babiri bava indi imwe bashinja umubyeyi na basaza babo kubasenyiraho inzu babagamo babaziza ko ngo babyariye iwabo bityo ko ngo bagomba gusanga abagabo babateye inda Peter Clevanize Imana yaganiriye nabo Ibi byabereye mu mudugudu wa Mugogo mu kagari ka Gasongero mu murenge wa Remera mu karere ka Musanze umwe mu baba muri iyi nzu yazindutse ajya gushaka ibimutunga atungurwa no guhamagarwa abwirwa ko inzu yabagamo iri gusenywa n'abasaza telefone imaze gusona ndiyitaba barambwa ngo ngwino ngo bari gusenya uje wasanze ari bande bari kubasenyera nasanze ari basaza banje babiri na mama ahahagaze inzu nasanze bayirangije imeze gutyo ibiti bashize hari amabati bashize hariya avuga rero ibi bintu ntago bishoboka ubusanzwe iyi nzu bari kwirukanwamo niyo nyina ubabyara yabasizemo akajya gutura ahandi yubatse ubwo yabataga isi ubabyara amaze gupfa bavuga ko bari kwirukanwamo n'abasaza babo bazira ko babyariye iwabo ko bagomba kugenda bagasanga abagabo babateye inda nahangaha ndi kuba nageretseho ibibati nyine kugira ngo mbone aho ndyama nta handi hantu nabona aho kosha ihohoterwa turi gukorerwa nuko ntaho kuba dufite naho twakagombye kuba turi bakaza bakahasenya bakatubuza umutekano tukaba twarabuze ishikizo ngo nituve hano ntago hadushaka mbe badusenye inshuro ebyiri zose senye bari kubaziza iki bari kutuziza ko twabyaye ngo nidusanga abagabo batubyariye umubyeyi w'aba bakobwa bivugwa ko babyariye iwabo TV na Radio One ntibyabashije kumubona kuko atakibaha mu murenge wa Remera mu karere ka Musanze nimero ya telefone ibi bitangazamakuru byabashije kubona bivugwa ko ariye ubwo byayihamagaraga ntiyacagamo icyakora ibi bitangazamakuru byavuganye n'umwe mu basenye iyi nzu akaba n'umuvandimwe w'aba bakobwa we avuga ko iyi nzu basenyeyeho abavandimwe babo kugira ngo nyina ubabyara abone ko ahagurisha yishyure ideni ryagera kuri miliyoni abereyemo sako mama yavuze ko inzari muri yemerera ko amabati mwayakuyeho mukayisenya twayakuyeho turaza rero dukuraho ibyo ngibyo kugira ngo abashe kugurisha yishure sako hano hari mu ngwate TV na Radio One byabashije kubona imyanzuro y'urwego rw'ubunzi aha mu murenge wa Remera mu karere ka Musanze uru rwego rwari rwinjiye muri iki kibazo mu gukemura iki kibazo abunzi bari basabwe ko iyi nzu yahabwa aba bana b'abakobwa babyariye iwabo kuko nyina ubabyara nta handi yabahaye mu mutungo yashakanye na subabyara mu bunzi bumurenge tugezeyo baravuga bati ntabwo ugomba gusenya inzu ugomba kuyireka kuko ifite abantu bakiyirimo ubwo ntiyabyumva we yafashe inzira ahita ajya kujurira mu rukiko
ubuyobozi bw'umurenge wa Remera mu karere ka Musanze bwabwiye TV na Radio 1 uko bwinjiye muri iki kibazo busanga umubyeyi w'ababana yakijyanye mu rukiko ndetse urukiko rwaramuhaye uburenganzira kuri iyi nzu ku buryo yigurisha akishyura umwenda yafashe muri Sako. Twizera Imana Clément uyobora umurenge wa Remera mu karere ka Musanze avuga ko aba bari kwirukanwa mu nzu leta igiye kubashakira aho kuba ahubwo tukabareba nk'abandi banyarwanda bakeneye gufasha kuko umukobwa ubuyobozi bw'umurenge bwe bwamusabye ko ashaka ahantu yakodesha inzu ubuyobozi bw'umurenge bukaba buyishyura mu gihe tugishaka ikindi gisubizo kirambye kuko icyo cyari kigateganya. Aba basenye bavuga yuko nyine bababyaye batagomba kuba hano bagomba gusanga abagabo bababyajije. Aba bakavuga ko batirengagije ko umubyeyi afite uburenganzira ku mutungo we atagakwiye kuwugurisha ngo awumare afite abana yabyaye cyane ko bahinduka umutwaro wa leta nk'uko aba bagiye kugenda ubu leta ari igiye kubashakiraho kuba nyamara bari bafite inzu yo kubamo ariko bakaba bari kwisorwamo n'umubyeyi wabo ngo ayigurishe. Twese turabafite babyariyeho tubirukanye twabajashye. Peter Crevanize y'Imana TV 1 mu karere ka Musanze. Namakuru agezweho ya TV 1 ku buryo burambuye twerekeje mu ntara y'Urasirazuba ahari abaturage biganjemo abakora mu bikorwa by'ubuhinzi bo mu mirenge ya Sake ndetse na Jarama ni mu karere ka Ngoma bavuga ko ngo bagowe no kuba igiciro cyo kwambuka mu bwato mu kiyaga cya Sake cyari kubye kabiri kuko ngo byakomye mu nkokora ubuhahirane bituma bamwe batagishobora kujya guhahira hakurya y'ikiyaga. Jean Baptiste Nkurunziza arabitugezaho. Imirenge ya Sake na Jarama mu karere ka Ngoma ihahira nayifashishije inzira yo mu mazi mu kiyaga cya Sake kuko indi nzira yabiri kuri abanyamaguru na moto zicamo mu cyombo bakazambutse. Ngo hano hari isoko abanyejarama bararirema umunsi w'isoko barambuka ari benshi ari n'abacuruza ihene bavayo bajya kuzicuruza agafunze. Gusa abaturage basanzwe bakoresha inzira yo mu mazi mu kiyaga cya Sake bavuga ko mu mezi nk'arindwi ashize aribwo koperative yambutse abantu muri iki kiyaga yakubye kabiri igiciro cyo kwambuka kiva ku mafaranga y'u Rwanda ijana aba 200 maze abamikoro make batunzwe no guca inshuro birabagora aremera bakayatanga nyine bakaza gufata ibintu Sake. Ukugenda gutya ni 200 no kugaruka 200 kibazo nyine gihari mbere bambukiraga ijana ukabona nacyo bitwaye aza kugira ibintu byo gusa nkaho bapiganwa bamwe bashyira ibindi byomba ku ruhande barangije koperative irabagura ubwo rero 200 nimba umuntu azajya gucishura ari hakurya ari bukorera igihumbi akishyura 500 na 600 ayo mafaranga yaba ari make cyane. Bagiye kurangura nk'ikesi imwe bayibarira igiceri cya 50 ukibaza ngo umuntu afite amakesi nk'5 cyangwa se 10 amafaranga urumva ni menshi cyane. By'umwihariko ku baturage b'umurenge wa Sake basanzwe bashakira amaramuko muri Jarama cyane cyane abahingira abandi bamwe ngo babuze aho bapagasiriza kuko nk'umuntu uhingira igihumbi cy'amafaranga y'u Rwanda yisanga cyuye amafaranga 600 gusa ariyo mpamvu bamwe basigaye bagenda bagakambika iminsi nk'itatu. Ubwo ngubwo barahingura 5 baramuha cya gihumbi akenere kwica icyaka akuyeho 400 yo kwambuka uri kumva azatahana nk'amafaranga ari hasi cyane. Emera kigora nyine basha akararayo ejo akabona agakorera nka bibira gatangaho 400 nokujyayo nyine byinzara ngo bamubarimira 600 urumva harayacyura avo ntumva hatasaguka 200 yonyine turage ni imbogamizi neze ko nahundi muhanda bakoresha. Umuturage wayo Jarama afite wenda kamare ebyiri ari bwazishore hano mu isoko gafunzo akuremo wenda nka 700 700 se niyambukira ayo 400 urumva bya bitoki azaba kibijyanye bifuza ko igiciro cyasubizwa ku mafaranga y'u Rwanda ijana cyahozeho kugira ngo boroherwe no guhahirana. Nje ndi kumva basubiza ku ijana kuko ijana nacyo ryari dutwaye ariko hari ushobora no kuba utayafite ntiwambuke kandi ushaka kujya gukora hakurya mwadufasha mukadukorera ubuvugizi amafaranga rwose igiciro kirarenze cyane bagabanya bagasubiza ku giceri cy'ijana. Niyo nagira Natali umuyobozi w'akarere ka Ngoma yavuze ko mbere na mbere babanje kwita ku mutekano w'abakoresha y'amazi y'ikiyaga cya Sake hashyirwamo ubwato bwujuje ibisabwa gusa ngo nubwo abaturage batarabagaragariza iki kibazo cyo guhendwa n'urugendo ibikomoka kuri peteroli byarahenze ariko bazaganira n'abikorera bambutse abaturage muri iki kiyaga cya Sake barebe niba bishoboka ko ibiciro byamanuka.
ubwo bwato akenshi babukoresha ukomoka kuri peteroli kandi nabyo byarazamuka ntabwo rero wenda iryo jana ryo mu myaka yashize twarifata ngo turigereranye n'iki gihe tubona ko litiro ku bikomoka kuri peteroli nayo yagiye izamura igiciro kuko nkeka ko nubwo abaturage wenda batabitugaragarije ngo tubikorere isesengura ariko wabaza abo ba rwiyemezamirimo bambuka nabo n'izo mpamvu bashobora kuba bakubwira twaganira tukumva niba bishobora kumanuka mu nyungu z'abaturage mu bwato bw'abikorera kandi nabo baba bakeneye gukora ibungukira ariko nanone bitari umurengera abaturage b'iyi mirenge ya Jarama na Sake bavuga ko mbere bacyambukira igiceri cy'ijana byoroheraga buri wese ariko aho ibiciro byazamuriwe mu ntangiriro z'uyu mwaka w'2024 bamwe bahahiraga Jarama bavuye mu murenge wa Sake cyangwa se bahahiraga Sake bavuye mu murenge wa Jarama ubuhahirane busa nk'ubwahagaze kuko nk'amafaranga umuhinzi akorera kurama y'urugendo agasigarira hariyo mpamvu ahitamo kubyihorera Jean Baptiste Nkurunziza TV1 Arakoze cyane Jean Baptiste naho mu mujyi wa Kigali mu murenge wa Gahanga ho mu karere ka Kicukiro hari umubyeyi usaba ubufasha bwo kwita ku bana bane afite barimo babiri bavukanye ubumuga bw'uruhu bwatumye ngo anabigicibwa mu muryango n'umugabo akamuta Gedunishimye Imana arabitugezaho Umuhoza Janvier iwe n'abana be bane tubasanze mu mudugudu wa Kabeza mu kagari ka Kagasa mu murenge wa Gahanga mu karere ka Kicukiro mu nzu bavuga ko ari icumbi isaha n'isaha bakurwamo dusanze uyu mubyeyi asaranganya abana be uturyo bahawe n'umuturanyi aranyuzama agatundira amazi abakozi bari gukora kuri iyi nzu acumbitsemo aratwara amajerekani abiri imwe ku giciri cya 50 ngo arebe niba abana be barungira gukora ku munwa Nubuzima bugoye avuga ko amaze migiye kuva yabyara umwana wa mbere akaza afite ubumuga bw'uruhu n'uwa kabiri bikabuko kuko ngo umuryango wahise umuhakato bigira huna se arabata ubu babayeho babara ubukeye ngo no kubona ifunguro bibari hamana uwa mbere yaje afite ikibazo cy'ubumuga bw'uruhu no kutabona hakurikiraho uwa kabiri nabaza afite ubumuga bw'uruhu ibibazo mu muryango baranyanga uko nene narashakiye wabo w'umugabo baranyirukana nabana kuko wageze we ngo yahabye abahungu badasa nk'abari nge yanjije ko ngo mbyara ngo nyuma ngo uri amwana w'umugo ntacyamaze kurya urabona ndimo ndavomesha kandi kuri senkane senkane maze kuvoma jerekani atanu ubu twabura nta kintu twahareye ibyo umuturanyi waduhaye ibyo kurya barimo barandirana abo bana babiri bafite ubumuga bw'uruhu bo ngo baba bakeneye kwitabwaho byihariye kandi ngo mu bushobozi bwe nta bishoboye nk'uko n'abaturanyi be babishimangira ubuzima babo ntabwo ni bwiza abona tumwe rero akabyo kuvoma abana baya bataye ahangaha akaza nimugoroba bacyakaza saa munani gutyo ariko bari bakongera gasubira kuvoma ukabona nyine twana turandagaye tuyirwa muri karitsiye nubwo ubuzima babayemo ubuzima bwabo ntabwo ari bwiza kandi umugabo yarabataye nta bushobozi afite kuko n'inzu arimo ntabwo ari iye na nyirawe neje yamubwiye ati sohokamo nge ndasaba wenda ko abana bakiga bakabona ubushobozi wenda bakabona ubufasha bwo kwiga no kubona amavuta yabo yo kubasiga na rinete yo kugira ngo wenda babone we ntago babona niyo nabatuma ntago mu nzu ntago bahabona Emma Claudine ntirenganya umuvugizi w'umujyi wa Kigali avuga ko iki kibazo cy'uyu muturage kigiye gukurikiranwa uyu muturage twavuganye n'ubuyobozi bw'umurenge rusange ikibazo cye ntabwo bakizi bityo bambwiye ko bagiye kugikurikirana kandi natwe turaza kubikurikirana kugira ngo tumenye niba baramugezeho batubwire uko basanze bihagaze niba basanze akeneye ubufasha baramufashije cyangwa se hari ukundi bihagaze ariko nibura twaba tuzi ko bihagaze twashatse no kumenya niba hari icyo umuryango wita ku bafite ubumuga bw'uruhu oyipa wafasha ku mibereho y'aba bana Dr Hakizimana Nicodemu umunyamabanga nshingwabikorwa wa watubwira ko oyipa mu nshingano igira iyitarimo oyipa twashyize imbaraga mu gukora ubuvugizi ariko ubuvugizi buza n'impinduka ku rwego rw'igihugu aha twibanda twebwe mu bijyanye n'amategeko amategeko leta iba yarashizeho n'imirongo migari ya politiki yo gufasha abanyarwanda tukareba ko abantu bafite ubumuga bw'uruhu ibona muri iyo mirongo migari gusa Dr Nicodemu Hakizimana avuga ko umwihariko waba nko kundorerwamo z'amaso nazo aba bana bakeneye kugira ngo babone neza ko ho wenda babafasha kuzibona mu gihe baba bazandikiwe na muganga oyipa twabafasha bakabona izo rinete igihe twatura twamaze kubona igiciro cyazo n'ibipimo abaganga babandikiye aho twabafasha kuko baracyari abanyeshuri bakabona uko bajya kwiga bafite rinete usibye kuba uyu mubyeyi ahangayikishijwe n'imibereho y'abana be cyane cyane aba bafite ubumuga bw'uruhu bisaba ko bitabwaho mu buryo bwihariye n'imibereho yindi isanzwe aravuga ko ari ntayo ngo nta bwisungane mu kwivuza bagira yeguragira mu nzu ukaburamo n'icyo kurya uburyamo bwo ni ibitambaro bishaje basasa ku butaka ubundi bakarambika umusaya Dieudonné
Nshimiyimana, TV1. Hari abahinzi bo muri koperative Impabaruta ikorera mu karere ka Kamonyi bavuga ko ngo bagemuye umusaruro w'ibigori none ngo amezi akaba baye hafi atanu batarishyurwa ku buryo bataka ikibazo cy'inzara ibarembeje. Sabyo Kwizera arabitugezaho. Koperative Impabaruta basanzwe bahinga ibigori n'imboga mu karere ka Kamonyi mu gishanga cya Rwabashyashya bakagemura umusaruro w'ibigori ku kigo gitubura imbuto Rumbuka Seeds Limited. Oba meza rakabaka batanu bagemuye uwo musaruro w'ibigori bakaba barategereje kwishyurwa nk'uko byahoze baraheba. Bahingaga mu gishanga nyine cya koperative gishanga cya Rwabashyashya nibwo twatwaye twagemuye ibigori mu kwa kane no kwa gatanu, ariko ubundi twayabonaga amafaranga batwishyuye nko mu kwa gatanu bigafata no kwa gatandatu. Ubwo rero urareba aho amezi ageze, amezi ane yose se urabona uko haranashize ahubwo ubwo. Ariko ubundi twajyaga tuyabona twarabitwaraga tukakenera ko bigenda bikagera iyo bigera, noneho amara nk'ukwezi cyangwa se ukwezi n'igice tukayabona. None rero natwe ntituzi impamvu tutabona amafaranga. Twe turi abahinzi bahinga mu gishanga, ariko amezi atanu ashize uwo musaruro batawuduha bataduha amafaranga turakenye pe. Ni ukuvuga ngo bawutugezagaho kare, ariko none nawe urimo kutugeraho. Kuva mu kwa kane ugera mu kwa ayo turabona. Ubundi bajyaga batwitaho bakadukurikiranira, ariko ubu ngubu igihe cyo guhembwa cyarageze tubaburamo ijambo rizima mbese babura icyo batubwira. Uko kumara igihe nta mafaranga bahabwa bavuga ko bigenda bibagiraho ingaruka, ndetse ubuyobozi bwa koperative ngo bukaba ntacyo bubwira abahinzi ku buryo bamenye ikijya mbere. Ariko nta buyobozi twari twavugana nabwo na koperative ubwayo, nabo rero nta kintu bari badubwira nk'abantu batuyobora. Naragemuye ariko twarategereje twamaso yaheze mu gahinga, mbese ngati muri uku kwezi bajyaga bademba nko mu kwa gatanu tukariha mituweli mu kwa gatandatu se byatinze. Ariko reba igihe aho kigeze wari ufite ikibazo yabuze uko agikemura, mbese bya no guhaha mbese uritegereje ngo ejo wahinze n'utwaka yabuze uko agura umuti wo kuduteramo mu gishanga, mbese ubwo byarayoberanye muri make. Ushobora gutegereza gufata amafaranga ntuyabone, ugasaba niwashakaga kugura agatungo ntago ushobora kukagura, niwashaka kugura umwenda ntago wawugura. Harimo n'abagemuye ibiro birenga toni ku muhinzi umwe, aba bagasaba ko inzego zakorana bakishyurwa dore ko inzara itaboroheye, ndetse bakaba bakeneye no kwiteza imbere muri ayo mafaranga baberewemo umwenda. Turasaba ko bagerageza bakadushakira utwo dufaranga umuntu akirengera. Ariko ubu turakennye turakennye rwose, na make barimo kuduha wenda ngo natwe batubwira ati mwe mutwaye ayangaya. Inzara se ubu ngubu urareba impeshyi urabona tusarura hehe cyangwa turimo guhinga gute? Nk'ubu ngubu igishanga nubwo dusaruramo ibyo bigori turahinga imbuto ariko nazo zararumbye kubera ikirere kibi. Mu butumwa bugufi twandikiwe n'umuyobozi mukuru wa Rumbuka Seeds Limited Bwana Fraterine Kamari, yavuze ko habayeho utubazo dushingiye ku myishyurire y'izindi nzego bagemuraho umusaruro, gusa ko bari gukora ibishoboka ngo abahinzi bishyurwe. Ubu twagize utubazo dushingiye ku myishyurire y'izindi nzego dutanga izo mbuto bituma ikigo kitishyura abafatanyabikorwa bacyo neza, ariko ikigo kiri gukora ibishoboka kugira ngo bitarenze tariki 10 z'ukwezi kwa munani uyu mwaka wa 2024 kibe cyishyuye, kubera ko cyatangiye gushaka amafaranga muri banki gusa procedure zaratinzeho gato. Ikigo Rumbuka kikaba cyaratangiye gukorana n'abahinzi kuva muri 2017 aho gitanga imbuto ku bahinzi, ibigori bakabitubura byakwera bakabigemura kuri icyo kigo. Abahinzi bakishyurwa leta yarashyizemo nkunganire, aho umuhinzi ahabwa amafaranga 600 ku kiro. Savio Kwizera, TV1. Rwanda bitegura umunsi ngaruka mwaka w'umuganura uba hasangirwa ku musaruro. Bamwe mu baturage bafite impungenge ku muco wo kuganuzanya ugenda ucika, bakavuga ko ngo nta gikozwe bizibagirana burundu. Erwa Isengwe yaduteguriye inkuru ku buryo burambuye. Ubusanzwe kuganuzanya ni igikorwa gifitanye isano n'umuganura, wizihizwaga abantu basangira amafunguro yabaga yezi, bagahurira hamwe buri wese akazana icyo yejeje maze bakishimira ibyiza bagezeho.
ni nako byagendaga hakabaho kuganuzanya aha bejeje bashyiraga hamwe bagaha bataragize ayo mahirwe bitewe n'impamvu runaka kugira ngo nabo bagire icyo kurya mu nzu zabo nkuko baganiriye na TV na Radio 1 wabigarukaho kuvuga ngo nubu niba utahinze irakuganuzaga ntago biri ngoma kuvuga ngo ngenera hinze ngo ntaguriya namo kagira nk'umukibo habaga ibyibo binini none bagakubitamo uruko kamushyira iyo umuntu abaga ari nk'umukene nta kunifashije bazaga bafite n'ibiseke abejeje amasaka abejeje ibishyimbo bagateranyiriza hamwe bakabatereka dushyire runaka udafite icyo afite akagira icyo abona mbere hariho urukundo nimba nyine nejeje ibishyimbo imyumbati n'amasaka aba nareba umuntu utabyejeje haterura nkamushyira icyakora bavuga ko ngo ubu byahindutse bitewe n'impamvu zitandukanye nyamara byaragiraga uruhare rukomeye mu mibanire myiza y'abantu bikanasigasira urukundo abanyarwanda babaga bafitanye nuko ubu ngubu utajya kwa runaka utifungurira nabwiriwe naburaye kada yabiguhaze imibanire irimo kugenda icikamo kabiri n'imirimo yabaye mikeya ntayo ugasanga umurima ushoyemo nk'ibihumbi ijana cya mirongo itanu nta n'ibihumbi ijana cya mirongo itanu nanone usaruye mugasanga abantu baragenda basubira inyuma habagaho n'urukundo cyane mbese kubera iki kubera iryo teraniro iryo huriro ryabagaho nyine ryo guhurira ahantu ntago bikunze kuba sinzi impamvu wenda ibintu byabaye bikeya zaga nk'imifuka nk'itanu cyangwa itatu akaba yashyira nk'umuntu utagize icyo abona nawe kugira ngo aganure ariko ubu ngubu kubera kweza n'izuba n'iki ntago bigikunda kubaho mu mboni zabo bemeza ko ari umuco wakomwe mu nkokora n'imihindagurikire y'ibihisi igenda igira ibyatumye kuri ubu buri wese aba yitaye ku byo n'inyungu abitegerejemo naho umwanya wo gutekereza ku bandi ngo wabaye hafi ya ntawe bagafumbira batunze izo nka noneho iyo fumbire bakayishyira muri wa murima ha murima ukera nta muntu ukiba ngo nafungurira runaka ni ugutungwa n'amafaranga umuntu twejeje akatugumisha mu nzu ubuzima bwarahindutse cyane cyane uko dushakisha muri iki gihe ntago ariko mbere byari bimeze ni isi yahindutse ubundi isi yabaye izunguruka ariko izi saha iyo mbonye umuntu wejeje mba nzi ngo nanjye nzahaha ntibabura kuvuga kandi ko babona ari ihurizo ku nzego zifite mu nshingano gusigasira umuco by'umwihariko wo kuganuzanya ngo ube wagaruka mu banyarwanda bitewe n'aho umuvuduko w'iterambere ry'isi ugeze gusa ngo habaye hari icyakorwa ukagaruka byaba ari byiza bagatabara amazi atararenga inkombe umuco nta mbona utazagaruka muri make biragoye kubera imibereho hari ibintu bikunze wakagumyeho kuko niwo muco ufatika ubwo ngubwo nabo bafashe izindi ngamba bakavuga ati uyu muco reka twongere tuwubure ariko tuwuburire mu kindi kintu twagatekereje nka leta nubwo bimeze bityo hari n'abavuga ko kuganuzanya bigendanye n'iterambere bishoboka ngo kuko kuba utarejeje yaraganuzwaga n'abejeje bishoboka ko byanagera no mu bindi bintu byose urugero nk'umucuruzi wahombye abacuruzi bagenzi be bakaba bamuremera bakamuganuza bakamuha igishuro umwaka utaha akazaba ari mu ngamba neza nibyo bahera ku kuba umuganura udakwiye kureberwa mu buryo abakurambere bawufatagamo mu gihe cyabo gusa kuko byaterwaga n'ibyari bihari ahubwo igikwiye ari ugusigasira umurage ukomeye basize w'umwe umurimo no gukunda igihugu bigakorwa mu buryo bugezweho Irwa Isengwe TV1 mu mujyi wa Kigali barakoze abanyamakuru bagize uruhare mu itunganywa ry'aya makuru mwakoze namwe kubana natwe kugeza aha tuyashyiriyeho akadomo ngemwe abanyandipisa gahozo ibihe byiza